Association with X Nation. Twarateguye neza cyane. Rakshak, iyi ni episode ya kabiri. Muramuzi, yari umutabazi watoraguwe, ndetse n'uwamugiriye inama akamubwira ati: "Nyamuneka nawe ibi ngukoreye nkaba ngutabaye, nawe uzagenda utabara hirya no hino ku isi abadafite imbaraga." Ibyo ni ibyatambutse, mwarabibonye ko byagenze. Ibirara byagerageje bagenzi kwataka muzehe hano Rakshak, byarakubititse, birakubitwa, baturakisibe hano, bariye imigeri, barakubitwa. Izaka Bwana X niwe uyidayiregitinga iyi filime, DOP abari Max Ryan. Bimeze bite? Njye mwumva ni Remy the Band. Rakshak episode kabiri, Remy the Band, turatangiye. Hey! Nuko dutangiye, dutangiranye Rakshak. Uramubona muzeyi, nuko aba yimereye, abatuje, ndetse rwose ushobora kumenya ko biriya bintu byose abizi, nta ni kubundi byakagenze. Hari ahangaha arimo aracuranga ndururu, afite n'ubwanwa neza neza, wagira ngo ni miliyoneri neza neza, miliyoneri pe. Buriya kuba umutabazi barashaka kuri uru rwego bisaba kugira ngo ube ufite ubwenge, ufite ubushobozi, ube wanariye. Banibaza ubundi abandi basobanuzi babayeho bate? Buriya bararya we, baniyumvisha bivugisha ngo natwika koko. Bagerageje gusaza Afurika, ubu bari gusaza imigeri. Isi ya cyenda gishwi w'imirizo mirefu, mbamubona cyane kamugereho. Muzehe Rakshaka yicaye aho ngaho disi, abana bavuga ati: "Mwamfunguriye mu isoko mu Gashyekero." Gashyekero buriya kuri degere Celsius 80 haba izuba koko. Disi muzeyi hari n'abamugirira neza bakamusigira ku biceri bike bike. Abana barikanga cyane iyo babonye uyu musaza. Hey! Ubuna muzeyi disi ku biceri bya 300 ingahe gutyo. Kumbe Gashyekero, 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 ibintu byaje gukomera. Gashyekero ibintu byaje guhindura isura, asigaye ndo urabubona yo konfi ko dore konfi, dore konfi, dore konfi na Turaxleya Sepro David na Keve Kadunde, do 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 do. Urabona Keve Kadunde, Keve Kadunde kwijigo, kwijigo, urabona Sepro David mu ndirimbo y'abana, urabona. Ariko konfi agira imigendere, konfi agira imigendere. Dore ngabo mu isoko mu Gashyekero, mu isoko sasa mu Gashyekero, abagabo urebe banze gukora musa isari yasumbye isesemi. Ubu aba bantu barasura, nibo basoresha isoko mu Gashyekero. Ibisambo gukora byarabananiye. Nawe undebere kaze ntwara rino ndaryitwaza mari, ni nk'impamba, ni iki n'iki. Dore abasore Sepro David, ni konfi, ni Kevin Kaduna. Zana hano umukecuru pesa, zana y'umusoro ntayo mfite. Ibiki aya makara nayatwaranye nkana? Oya, akira nyamuneka, urakapfura icyo ukicwa n'imbaraga sasha pu aramuvuma. Wibajyana. Mukecuru jyana, mukecuru ibintu uvuga urabizi, wanabisubiramo ubwo urabubona. Kumva arifotoza, arifotoza, ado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 . Dore ifoto mama we. Ibisabo bifite n'akinene ko bifite n'amashuri. Darius yaje gushinga igaraje, ashyiramo n'akabari, baza nayo kumureba. Ushinga igaraje gute ugashyiramo n'akabari mu Gashyekero utabanje kwiyanzuza? Ariko Dariyo ibintu byaranze. Sepro David aravuga ati: "Narakubonye ugura sano nanti." Darius baramwinjiza mama we. Ibyacu ntibitinda, Darius baramwinjije, abarara bahita basohoka. Ubanza noneho ya sano nanti ye bayijyanye, benzi barayimwambura yodo. Sepro David asohokana akanyamuneza, umusa nuba mfite ngewe na gahunda yo gukorera perimi to uyu muraro, urabona adafite gahunda yo gukorera perimi yo, abanza yishyira ku cyangwa n'iki n'iki do. Darius baramurukije igaraje yashyizemo akabari, bararimwambura, bamwambura Mercedes Benz sano nanti yari yaraguze, abasa tuce n'agasheni. Bagiye gukorera perimi, niyo gahunda. Bose basohokera icyarimwe, bagiye kugira umunsi. Noneho bagenda nta kugenda n'amaguru, kugenda n'amaguru barabisezera. Uramubona Komfi panga panga yo. Hey, hey, hey. Uramubona Keve Kadunde mane. Niki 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 sinzongera kuzubara. Kumbe rakashaka abaranga acuranga buri kimwe cyose kijyambere bakibona, nubwo mubona asabiriza babwira ati nyamuneka mwamfunguriye ahangaha kugira ngo kugira hano. Sasa bibajije iyi business yaje gutangira gute ko tutayizi, ko idasora? Kujya gukora ku biceri bya Rakshaka, inkuba ziranakubita. Hey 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 hey, yewe muzehe bamushyiramo, muzehe bamushyizemo, muzehe baburya umugeri. Yo musaza, siko ba Kevin Katunde badatinya n'abasaza. Nani muwe nani iki, muzehe arabibona agatuza. Nyuma y'amasaha 2 sasa bira byose bibaye. Nyuma y'uko bira byose bibaye, muzehe yakubiswe, yakubitiwe ku isoko Jikero mu Gashyekero, arangije ahita yimura iseta, ahita asa mu ruturusu. Dore ngo abaturage baracyamuha, baracyamukunze. Muzehe ababacurangira no ku miziki. Komfido n'amabodaboda bayiba, bodaboda arazijyana. Komfi si indirimbo gusa, na bodaboda aratwara. Sasa kugira gutya muzehe ukora aho ngaho do muzehe hamwe mu barara, Keve Kadunda yaramurebye, muzehe ahita ahisha amaso. Muzehe aritsimba, baracyazenguruka Gashyekero. Yo musa do baje guhura na Jay Squeeze. Uramubona Jay Squeeze do? Yo mana basa none se niki niki. Abisekeramo. Ariko ubundi muri iri soko habamo ibisaza bingahe? Sasa mwabyibajije ni Keve Kadunde. Kadunde yarabyibajije nyuma yo kuzubara, yaje kwibaza ariko ubundi ubu muri iri soko nabonyemo ibisaza bingahe? Abyibazaho gusa. Muzehe nawe aracyabacunga. Hey! Mani tujye guserebura umufungo twanakoreye niki niki. Muzehe kumbe umusaza, kumbe Rakshaka ari hafi aho. Rakshaka yabonye ko abagenzi Gashyekero ibangamiwe ku buryo buhambaye, Gashyekero imerewe nabi. Harya hariya se Nzovu atuye muri moruge we na Kiramani. Muzehe Rakshaka nyuma yo kubona ko hano abantu bakomeje kubangama, nkuko yagiriwe inama agomba kugira icyo akora kugira ngo abantu nk'aba ngaba bashyire ku murongo, yarabwira ati mwakoze amakosa akomeye cyane guhera kare. Mwakoze ikosa, murabizi neza ko mwakoze ikosa ndetse kandi ko mwakomeje guhemuka. Kurenganya abadafite intege, ndetse kandi ko mwakoze ikosa ryo kurenganya abadafite imbaraga nk'izanyu, mukarushaho kugenda murengera. Iyo mpamvu rero igiye gutuma mbana, ngiye kubaha igihano ndetse gihambaye, ngiye kubakosora. Yewe musaza afite ukuntu ibintu abikora, uwo byize muzehe arakugorora, muzehe arabagorora, yakugorora, baguhanira abasore. Na muzehe nawe babanza kumushyiramo. Jay Squeeze arabanza aramukanda. Jay Squeeze afite ukuntu amukanyaga, Jay Squeeze afite ukuntu yamukanyaze. Ndagukanyaga wari saza we, rubaga impande, muzehe ziramufata, muzehe baramugorora, bamugorora imitsi, musaza bamugorora imitsi. Gusa umusaza aritendeka ibintu nawe arabizi do, amwohereza mu mazi. Yewe Jay Squeeze pembeni, muzehe yejeje tungana, shatungana we jejejejejejeje biniki. Banza kubitekerezaho gishwimirizo mirefu, amwohereza pembeni. Siwe na Kiramani bagiye gutura mw'isi ya cyenda, basigaye biba amasafuriya sha. Uyu musaza bamubona muti do, yohereza pembeni. Muzehe yavayo bushyashya, agarukana mavuta muzehe. Jewe ajya Ndaguhana kibyeyi wakana we, shahu jya umenya ubwenge. Se na nyoko niba baragutoje gukora, jya ukora. Muzehe arabanza do, nyuma yo gutwika umusaza arifotoza, arigaragaza, arimurika do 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 do. Sasa ubyibuke Rakshaka muri episode ya mbere, nyuma yo gutabara abarara bari bateje akavuyo n'akaduruvayo ba Turaxleya, asize abamanitse. Uyu munsi arabarundanije nk'ibishingwe, asize gukora akazi titwara ipakiri. Sasa sinzi niba bano bararasize hano uko bizagenda, niba bapfuye niba badapfuye simbizi. Uzakurikira episode izakurikira nta kundi, kandi ntiwibagirwe gukanda subscribe kuri Millionaire, niyo channel yacu, niyo gahunda ibe Millionaire, niyo channel.